habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ndi umuturage ubunagana ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo vagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu miji kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Baikaze mwese mukuri ikiganiro indakikirwa za Karere ka Nyaruguru. Kini kiganiro mubonera mu byinshi bikorwa mu Karere ka Nyaruguru munsi kuwundi, mukamenya aho kava, aho kagana ndetse naho kageze uyu munsi. Mu kiganiro indakikirwa za Karere ka Nyaruguru cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe bimwe mu bikorwa birimo bikorwa mu Karere ka Nyaruguru mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ariko kandi tudasize inyuma n'irimo bikorwa kugira ngo duhangane n'ingaruka kimaze gutera cyane cyane mu kwibasira ubukungu, uburezi n'ibindi. Muri kiganiro turebera hamwe ibikorwa byakozwe n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru mu guhangana n'ingaruka za COVID-19 ndetse n'ibyakozwe n'akarere ka Nyaruguru mu guhangana n'iki cyorezo kugira ngo kireke gukwirakwira ariko kandi nabo kitarageraho babashe kwirinda. Gende Theo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Hashize igihe kigera ku mezi atandatu akarere ka Nyaruguru kimwe n'urwanda rwose muri rusange ruri guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Aha hari tariki ya 22 Werurwe ubwo mu Rwanda hakigwaga ingamba zidasanzwe zo kwindikirizo cya COVID-19. Mu Karere ka Nyaruguru umunsi ku wundi ibikorwa bigenda bikorwa kugira ngo icyorezo gikomeze gukwirakwira. Ibi byamaze no gutanga umusaruro kuko uyu munsi mu Karere ka Nyaruguru hamaze kugaragara umurwayi umwe gusa wanduye icyorezo cya COVID-19. Bimwe mu byagiye bikorwa kugira ngo hirindwe iki cyorezo harimo ubukangurambaga bukorwa umunsi ku munsi kugira ngo icyorezo cya COVID-19 kirindwe. Bugenda bubwira abantu uburyo bagomba kwitwara kugira ngo birinde kwandura cyangwa kwanduza iki cyorezo cya COVID-19. Uretse ibi ngibi kandi abaturage bashishikarizwa kugira isuku ndetse mu Karere ka Nyaruguru hagenda hubakwa ahantu rusange abantu bakarabira. Iki gikorwa kimaze kugera mu mirenge myinshi ya Karere ka Nyaruguru kandi birakomeje kugira ngo byibura buri hantu hahurira abantu benshi hagende hubakirwa ahantu hashobora gukarabira kugira ngo batanduzanya iki cyorezo cya COVID-19. Dore ko isuku ari bumwe mu buryo bwagaragaje ko bushobora gufasha kwirinda cyane iki cyorezo. Mu masoko wacu rero tukangurira abaturage twashyizemo uburyo bwo kubabwira igihe babaje mu isoko hari imodoka ihora izenguruka ifite mikoro ivuga cyane ikabibutsa kubahiriza ingamba ndetse tukaba dufite n'amamikorofone matoya ariya megafone nayo tukayakoresha haba mu masoko ndetse no mu baturage kugira ngo dukomeze nk'uko kwigisha ari uguhozaho dukomeze tubakangurira kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID. Ibi bikorwa umunsi ku munsi byibanze cyane ahahurira abantu benshi kugira ngo ubwo butumwa bubashe kubageraho maze nabo birinde icyorezo cya COVID. Uretse ibikorwa byo kwirinda icyorezo cya COVID-19 akarere ka Nyaruguru ubu kari mu rugamba rwo guhangana n'ingaruka cyasize. Abenshi mu bari abacuruzi ndetse n'abandi bari abashoramari banyuranye bagiye bagirwa ingaruka z'ubukungu n'iki cyorezo cya COVID-19 bitewe n'ingamba zashyizweho. Akarere ka Nyaruguru gafatanyije n'abafatanyabikorwa bako banyuranye katangije uburyo bwo kubafasha kugira ngo bongere basubire mu buzima busanzwe. Abakoraga ubucuruzi buto bo mu murenge wa Busanze ni bamwe mu bo twasuye batubwira ingaruka COVID-19 yagize ku bucuruzi bwabo. Bavuze ati ni ugufunga njya mu rugo abafana banaga ntabwo bongeye kuboneka. Nari mfite igishoro cy'ibihumbi 200 harimo ijana nagujije muri by'ubudehe kirahomba n'ayanjye nari nifite nayo asa nk'aho ahombye siganyemo ngaramo 70,000 nuko nyine ubucuruzi buracumbagira kuvuga ngo naho korona iduhoreye nagiye nanika nyine ibintu bimwe na bimwe simba mbifite. Ku bufatanye n'impuzamiryango ikorera mu Karere ka Nyaruguru izwi nka IPC abacuruzi bato batangiye gufashwa kugira ngo igishoro cyabo bongere bacyongererwe maze bongere basubire mu bucuruzi bwabo. Abacuruzi bazahabwa amafaranga aza kubunganira kugira ngo igishoro cyabo cyongere gisubire uko cyari kimeze maze ubucuruzi bwabo bukomeze bateze imbere. Umuhuzabikorwa w'umushinga IPC atubwira uburyo bazafasha n'abacuruzi n'inyungu biteze muri uyu mushinga. Bitewe n'ibyo bakoraga igishoro bakaba bakirya cyangwa se bakaba bakoraga ubucuruzi uyu munsi butemewe nyuma
ya mahugurwa rero buri wese azakora agashinga ke gaciriritse noneho agaragaza uko azagakora nibisabwa noneho ibyo nituzaheraho tubaha ubushobozi bumwunganira kuri wa mushinga yakoze bityo agende ashyire mu bikorwa umushinga wiwe hari abakoraga ubucuruzi butakemewe natwe ntabwo tuzatera inkunga ubucuruzi butemewe kubera kwirinda COVID niyo mpamvu mwabonye ko twabigishije bagomba gutekereza indi mishinga mitoya ariko yemewe kurikije amabwiriza ya COVID. Uburezi ni umwe mu bwagizweho ingaruka zikomeye n'iki cyorezo cya COVID 19. Kuva mu kwezi kwa kabiri abanyeshuri ntago bari ku ishuri. Ibi bigaragaza ubukana icyorezo cyagize ku banyeshuri n'imyigire yabo. Mu karere ka Nyaruguru kufatanya n'umuryango Plan Rwanda abanyeshuri mu karere ka Nyaruguru batangiye guhabwa amaradiyo dore ko hari abatagira ubushobozi bwo kuba bagera kuri televiziyo ngo babashe gukurikirana amasomo nk'uko byashyizweho na Minisiteri y'Uburezi. Abanyeshuri bahawe amaradiyo kugira ngo nabo babashe gukurikirana ibiganiro bigisha umunsi ku munsi binyuze muri gahunda z'inyonyi za Minisiteri y'Uburezi kugira ngo bakurikire amasomo kuri radiyo bahawe. Abanyeshuri bahawe amaradiyo bishimira iki gikorwa ndetse bakavuga ko bigiye kubafasha gukomeza kuba ku murongo mu bijyanye n'amasomo yabo. Rero ano maradiyo muduhaye tukaba tuzabyaza umusaruro tukazaba tukazaba twiga neza dukurikirana amasomo kuri radiyo nk'uko bisanzwe kuko wenda nitwayageraga ariko muradufashije natwe nituzabatenguha biranadushimishije cyane tubasha no kurikodinga ibiganiro tuza kongera kubisubiramo twabonye umwanya. Umuyobozi wa Plan Rwanda mu karere ka Nyaruguru ni Bakundukize Jacques avuga ko aya maradiyo abanyeshuri bahawe ari amaradiyo aberanye n'imiryango yabo dore ko akoresha imirasire y'izuba bityo bikaba bitazabasaba ubushobozi bundi kugira ngo bashe gukurikirana amasomo yabo kuri radiyo. Ibi kandi bikazabafasha kujya ku murongo bakabasha gutsinda mu gihe bazaba basubiye mu masomo kuko batazaba barasigaye inyuma nk'uko byari bimeze mu minsi yashize. Hari ikibazo cy'uko abana bagaragaye ko imiryango yabo idafite amaradiyo bari barasigaye inyuma mu masomo ariko bagiye kujya bayakurikiranira mu rugo ku masomo atandukanye bitewe n'imyaka buri mwana arimo noneho babashe gukurikirana. Ikindi kiza cyabo urabona ko aya maradiyo tubahaye azaza ni akoreshwa n'imirasire y'izuba ni ukuvuga ngo nta kibazo cyo kugura amabuye imiryango idafite umuriro mu rugo w'amashanyarazi bazaza bakoresha imirasire y'izuba umwana abashe kumva radiyo amasomo yose yakurikirane ku buryo twizera ko bizatanga umusaruro naho amasomo azatangirira bakazaba nta mwana uzaba warasigaye. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bushimira cyane umufatanyabikorwa Purani wagize uruhare mu gufasha aba bana gukomeza gukurikirana amasomo. Uretse gutanga amaradiyo, Plan International Rwanda yanatanze amatelefone ku barimu kugira ngo babashe kumenya ibigezweho bityo babashe gukomeza gukurikirana abanyeshuri babo umunsi ku munsi babereka ibyo bagomba kwiga. Akomeza ashishikariza ababyeyi kandi kuba ba mbere mu kugira uruhare mu burere bw'abana babo bityo bakazasubira ku mashuri nta kibazo na kimwe bagize. Ubu hamaze gutangwa amaradiyo hari ndetse n'amatelefoni yatanzwe ku barimu azafasha kugira ngo abarimu nabo bajye babasha kugeza ku bana amasomo bigendeye atangwa hirya no hino mu buryo bwa video. Ibyo rero byarakozwe ndetse no mu nama zitandukanye dukangurira abaturage ababyeyi bafite abana kubibutsa amasaha yo kwiga nubwo amaradiyo yaba atari menshi ariko hari udutelefone twinshi abantu bafite udutelefone tugira radiyo ku buryo mu gihe cyo kwiga cy'amasaha yo kwiga ababyeyi bajya bashyiriraho umwana akaradiyo kuri telefone umwana bakabasha gukurikirana amasomo. Guhangana n'icyorezo cya COVID 19 mu karere ka Nyaruguru bizakomeza umunsi ku munsi kandi nta shiti ko kizatsindwa. Akarere ka Nyaruguru gashishikariza abaturage bose gukomeza kugendera ku mabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima mu rwego rwo gutsinda kino cyorezo mu minsi ya vuba. Ikiganiro nk'iki ni ubutaha. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 cyangwa ugasura rwa interineti rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw. Na Radio Blaze Kigabo ibihe byiza kuri mwese.